bayigiyemo bagenda bagapfa ibiryo bamakoko amanyama bakongera bakabana no bati wari inkoko ebyiri undi wari reka tubanze tubiho umuco icyo gitoroshi reka tugiye nushaka usome message zirangire tubite tubijyanaho byose oya wabwo bigire nda message nda banzo tunazireke n'ubwo kwibitwebwe ntabwo twebwe nditubikindaho cyane tubwire amakoko mwagiye muyarwanira koko cyo uragirizwa kurwarira gute warwaye gute ngugera urananuka kubera inyama z'icyoronge inyama z'ishoronji sibyo inyama ishoronji baguze guhera 2017 2018 sibyo apeli bishoronji nari niceye mu rugo nitwa mutangazaji nta kazi ngira igihe wari mu apeli time ngo waryagayo apeli time yabayeho 2020 kangahe ibukanye yabayeho 2020 ishoronji yarya na 2019 icyo gihe bishoronji sibyo uwayoboraga uwari mu buyobozi bwitwa bwa APR wari umeze nk'aho kuri ibintu by'ishoronyi nitwacana guwaka sinabwa nakanda gishoronyi ariko se nibuze burahakana kutigeze urira inyama ishoronyi ni ukuri nagiye mu nyama narira ishoronyi ni umunsi w'ubusabane APR yakina igikombe urumva ndabikubwira kugira ngo abantu mujye muzana ibintu mutangaza ishoronyi ngo waryagayo buri munsi oya ugera ngo naho urwara gute njyewe nyine nayo umuntu arabyandika umuntu akarenga zo mu kabari zo zagutera mukabari zagutera ni ryari wibuka warira ishoronji nyine nakubwiye ngo APR bakoze ubusabane batwaye igikombe gihe cya dili bahemba ba mugunga zo waraziri nanuza na Yanike nizo nyama z'ishoronji wemera nizo nyama z'ishoronji nemera nariye igihe mujya kwakira Dariko Novici ni nako waziriye ariko ngo no muri uyu mwaka Dariko Novici hari inyama zari zari ntitwari turi kumwe ariko urubanza ntitwari kumwe nyine ikibazo urubanza rw'ibiri urubanza rw'inda iby'uburozi ushinjwa iby'uburozi ngo wageze Tanzania utinze ibyo byo nari mbizi ngo narakoze ikiganiro hano murabizi bo rero abagushinja baravuga ngo wari wabuze ngo wibereye ngo mu dukaritse twa Tanzania ngo uri kumwe ngo n'abaganga ngo wese wigira mu byo gushaka mwarimu abantu nageze uburyo no muri stade ngo waramwinjije naje ndakwereka boarding pass ejo nzabikuzana mbigufotore mbigushyira ariko nageze ku kibuga cy'indege saa kumi n'iki cyinshi nyuma cyo kuba muri mwereke dokiteri dokiteri w'umwarimu sibyo twajyanye urumva wari ugiye Tanzania aho yangeje kuri hoteli nararagaho sibyo ni umudokiteri w'umunyarwanda arigiye kwigira amahugurwa ye nakwereka niba tunaje rero ndabaza ko nzi ko uko abantu bagiye hari harabwenge ikipe ibizi rwose ibemera yabemeranyijeho babiringanije ni iki cyihishe inyuma yo kuba abantu bari gucagaguranira muri ibi bintu kugera n'aho bavuga n'iby'ibiryo iyi kipe koko icyubahiro cya APR kigeze aho abantu bapfa inyama bapfa n'inyama koko rero naho ngaho mugeze abantu mwe umupira wacu ugiye gusubira mu gihe cy'icuraburindi gikomeye cyane urabona ariho bigana ariko rero ni dasara kubaza biraterwa n'iki biraterwa nyine ibintu byo nari narabibwiye rero dasara arabizi kuri mikoro ko isaha n'isaha sibyo ikitinyiro cya APR kigiye mu masoro isaha hari ibintu bya APR bizajya ahagaragara wa mugani titire ya babandi ba Demba bashatse yakwandika igitinyiro cya APR urumva igitinyiro cya APR urumva kigeze mu masoro igitinyiro cya APR ibi ni ibintu nababwiye hakiri kare bagomba kwirinda bagomba no kugenda wagiye unabikomozaho gake ukavuga uti hari aho bizakoraho ejo ukaza wahinduye burya nibyo bituma banagushinja ntibamenye aho bagukaraza uri mu barya ishyorongi cyangwa ishyorongi uyu munsi uba wariye ishyorongi ejo ukaba wabikatiye ejo kongera ukongera APR muhanganye n'itsinda rikomeye cyane oya wewe waravuze mutangazanye ahangaha uravuga utuko abakinnyi bagiye bagurwa bari abambere byarimo tena byarimo n'abantu bicaye kuzakora ati kanicecekera ugahita uceceka ejo ukagaruka ati barimo baragurwa neza urumva impamvu mbikubwira abantu batese mutangazanye ahagaze ye aha impamvu mbikubwira rero imitego izasimbuka iri muri APR sibyo nabibwiye inshuro nyinshi iyo umuntu ajya kuvuga ibintu ibi n'ibi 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 biba bifite gitera abari ukibitera sibyo icyo rero kugira ngo ukizirike ni ugufunga inguni ugafunga butu gikomando urumva ukamenya burwara nabo ukamenya sisiteme yanjye ukamenya abo tubana bamvuganira na biki tuvugana ibiki twakosora ibiki barashaka ne
nikiye gifitirimo hagati bashaka kurimbura urumva burya iyo umuntu aguteye wawe hari igihe abashaka niba ashaka nyirurugo ni nyirurugo hari igihe abashaka umugore wawe ukabivuze ko ari we ahiga urumva hari igihe se wizanira abagutera mutangaza ukaba wakwizanira impamvu bikubwira sibyo ubushize narakubwiye sinshaka ko muntu unyumva nabi ukafata ibintu biri aha ngaha ukabijyana ukagenda ukabyitira ibindi bintu siko bimeze nakubwiye ko APR hari igihe higeze kubamo ibibazo biri crise nk'iyi ngiyi muri 2012 urabyibuka rero Nidas abanyamahanga bajya kwirukana sibyo intambara y'ubuyobozi icyo gihe bashaka guhirika bamwe abandi bashaka kwinjira sibyo birongera 2018 uburyo kamarade n'amato 12 yapanguruwe uburyo ba Mulisa birukanywe uburyo abakinyi 12 birukanywe uburyo ingoma zarwanye icyo gihe urumva byarabaye twese twaraha tuyongera nk'abajyana 2018 kazura ya 2026 kazura ajya ku butegetsi kurinda avaho intambara yabaye urumva abayirwanaga iyi media yacu ariko mutangaza iyi media yacu ikoreshwa urumva n'intwaro ishobora gusenya cyangwa se kubaka ibishaka oya nubundi niko bisanzwe oya nta nubwo ari yacu gusa yose ni mwisi yose ariko se mutangaza izo ko bizigaragara nka zari intambara z'imbere mu ikipe muri rusange wenda abanazirwana bakaba aribo banyirayo uba itandukaniro ririho nuko hajemo nabandi noneho bigatuma n'izo ntambara ziri kurwanirwamo zijya hagaragara bitewe nuko hinjiyemo nabandi batari na APR bakazijyana hagaragara izo ntambara rero n'idasi mu kwegura ko kuvuga ngo ziravahe ntabwo zivuye hanze nta muntu wajya kuva hanze ngo azatinyuke koloneli w'igihugu nta wajya kuva hanze ngo atinyuke jenerali w'igihugu ni ubwabo sibyo mwese nk'ayo makuru yo muri Tanzania yavuye hehe simwebwe mwayasohoye kandi ayahe ayahe ibyo by'uburozi by'uburozi umuntu ari kubwira ngo Deni ngo yajyanye uburozi nageze ku kibuga cy'indege saa 10 urumva ndaryama nabyutse saa 6 icyo mvuga ubwo si uwo mwari muri kumwe ariko mutangaza nta nubwo abo bayobozi ba kera utubwiye nubwo uvuga ngo byagiye bibaho nta hantu twumvishe kamarade bamushinja iby'inyama twumve ngo ubuyobozi buri mu biryo noneho mbikubwire hari utuntu turi cipu rwose kamarade yaranagiye kamarade yaragiye biratwedeka tubona ko haje ikindi kiragano gishya niba ariko nabyita ariko nta wigeze ajya gusebya kamarade cyangwa se ngo kamarade bamukritike cyangwa se ngo yongere kugaragara mu bintu bintu bikubwire noneho ibya kamarade ngo byo byavuzwe kandi na bamwe muri twebwe icyo gihe sibyo kamarade yavugwaga ariko niba narabwo mubyibuka ariko jewe ndabizi oya nuko ikigero cyabaye social media cyane ntabwo kikiri nk'ikigero cya kera sibyo wenda bikubwira byabaye mediatize yarahindutse ntabwo ari nk'iya kera ndabikubwira saga za de gore muri verwafane zabaga zizwi ya kamarade kamarade wowe mbanze mu murugari gatoya mbibasobanura ibya kamarade uburyo byavuzwe nabyo sibyo habanje haza icyitwa kamarade kagendana urumva muri Super Cafe kashe ya APR ari ibiro bya APR bikorerwa urabizi iyo ntambara nyine ariko akaza ngo kamarade ahira academy sibyo ngibijya kabinusura ngo abana ntabahe ibiryo urabizi rero ni dasi icyo gihe byaravuzwe ko kamarade abana ba academy ngo banusure ibyo kurya ariko ntibavuze ngo arabanyamakuru ntabwo yabaga ntabwo yabaga muri camp sibyo ariko bari bafite akazi kamarade ntabwo abanyamakuru yabiyegerezaga ariko nicyo gihe urumva nicyo gihe kamarade ajya kugenda kuko iyo umuntu agiye hari igihe abantu wenda bashaka n'utuntu tumwe na tumwe ahubwo mutangaza avuga ku kantu kamarade ntabwo yabaga ari muri ibyo by'abanyamakuru nibyo rero nidaza kubwira abo bantu binjiye muri APR abanyamakuru rero uwaba ababazanye icyo kintu rero nidaza tumaze iminsi tukivuga ha n'abandi bagiye bagikuririza twabizanye urumva mutangaza abo bagiyemo nibo batuma ibya APR byose bijya hanze ibyo by'ibiryo utaranarengaho kwa kamarade hari n'utundi tuntu buriraga wenda tubaharezo icyo gihe bari babuze igikombe cya shampiyona babuze n'icy'amahoro wenda babyurira ariko nabyo byari bifite metode yabyo ni kuvuga krize ishobora kubaho mukabura n'ibikombe ariko iyo byabuze wenda hari utwo mwe ubu ngubu ntabwo APR igikombe yari agitwaye cya shampiyona ikijya gutangira ibaze n'ubu bije yabonye karifikasiyo ibaze ibintu bije yabonye nawe nibyo twakwibazije iri muri situwasiyo yo kwishimira niyo byakabaye byibazwa APR ko bakabaye babyina intsinzi abantu mwinjije bashobora kuba bamenya ibintu byanyu n'ibiki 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 bagira gutya bakamarade byari bifite rezo kuko APR yari yabuze umusaruro iyo haba habuze umusaruro w'abantu bashakira bafunda inzu bipfunsi umwe akaba yagira ibyo agereka wundi ariko ikipe iri gutsinda habuze iki ku ikipe iri gutsinda ikaba yabonye na karifikasiyo kandi nawe hari utuntu akatazaza karamenya ruguru ugenda uvuga bucece ukavuga uti hari utuntu tuzajya hanze
Oya ikibazo cyamutangazaje nibyo navuze nawe wakomojeho uyu munsi ashobora kwemera ko ibi nibi nibi biteje ikibazo APR ku munsi wejo mwategura mwatere muri kindi kiganiro atoya ati yo ntago ari byo bibiteje nk'icyo ngikintu cy'abagenda bagenda bayinjirira bayinjira ariko se nakubwiye ko batangiye kwinjira mu ryanye ni hano watubwiye ngo utera n'umwakura niyo nyine bireke urisubiye oya ntago ari kwisubira urumva hari ikintu urumva kibimbarutso ariko gifite icyo gihiga ariko si umwe muri abo se wabajije ejo bundi ati ese ibivugwa ko ari abantu binjijwe muri APR kandi ari bubyibariza hari ikibimbarutso hari ikibimbarutso ariko gifite icyo hari uwibajije yibajije w'ikibazo hari uwikoze n'umuntu ati ese chairman ko bivugwa ko hari abantu wazanye urumva rero ntabwo ntabwo Leoneda ari utuntu dutoya rwose tudakenewe ku ikipe nini yari ikipe nka APR mukwiriye kwicara uvuga uti projet wenda biriya twavugaga imyanya ntiyuzuye ariko kujya no mu bikoni oya kujya mu bikoni bya nene ariko nakatazaza bati hari icyari kitarimo isukari ibikoni byatangiriye mu ikipe y'igihugu byo muri Kameruni igikoni nibyo none bigeze muri APR igikoni nibyo byoroshye ariko mutangazaje yarabivuze ati aba bantu bari kwinjira muri APR ni uko wahindutse udashaka kubivuga ejo uyu munsi arabivuga ejo kongera kwisubira waravuze uti APR waravuze ati APR yari isanzwe ari ikipe yikorera ibintu uko ibikoze bikaguma mu mbere yenda ntibinagende neza atariko yari imeze nk'uko aba bantu muzanye aho bari ati batangiye gutwaza ibikoresho kit manager ati umuntu ari kujya mu cyumba cya Tupac na Makarista cyo umuntu bitebye mbonera kuramutsa Tupac bimeze bite komera tanga zajya akavuga ati APR yari ukuntu yari ifite umutuzo none twageze mu masorori twageze mu biryo cyangwa zahabu birababashe niba bagize aho kugira ngo tube turi kuvuga tuti APR iritegura gute piramide ibiza gukurikiraho ni abantu ngo barongoranye baza kubyumva nibyo bigiye gukurikiraho abantu b'abagabo bajye muri ibyo ngibyo urumva birengaho abamenanye inzoga mu tubari urumva igikwiye si uko APR yakwikiza abo bantu nicyo cyambe nicyo yabigira gute se ariko yabibaze yabizaniye mutangaza biroroshye kubakuramo APR kuzuza imyanya y'abayobozi bazwe ibyo twaranabivuze reka babishinzwe babijejwe bazabibazwa reka mubaze mutangaza ubu tuvuge ko niba tuvuge ko nk'icyo waruvuze cyo kunywa bwaba ari ubwa mbere APR abantu bagiye bakanywa kamaradi yaserukaga ntiyicaga inyota kamaradi ajyanywa inzoga yasuvuyeho vuba kamaradi abwira bibiri na gatandatu kamaradi ntacyakomeza degori yasohokaga nawe nyine niyo nagira kubwiraga umupira wasubiye kuri rya bindi bangu Rogire Kalisa mu mafaranga ya Ferwafa ngo yagiye kwisengera n'abanyamakuru hano kuki bataza ngo batubwire bati kamaradi aho yagiye yishe inyota cyangwa se degori aho yagiye mu gihugu runaka yishe inyota bikaba biza ubu ngubu nyine nicyo tukubwiye impamvu bije urumva ni sisitemu igiye kurwanyana n'indi ibifi bibiri bigiye kurwanyana hari ibigomba kubabariramo n'ibigomba guseberamo urumva umugabo umwe yajyaga yicara hariya akavuga ati Jire Kalisa yicaranye n'abanyamakuru rukundi mu kabari aha n'aha kwa Lidia i Remera si byo Jire byananangiye haguze acira akabari urumva kugira abereke ko ibyo gihe yacaga ku gasuzuguro k'abantu babivugaga urumva hakaza abicaye aha ati hari inama yabereye aha n'aha ya Degore induru ikavuka urumva hari icyitwa groupe yitwaga abasinia induru ikavuka hari ibyaje nyuma bati abangaba nta barakora ibi n'ibi ibyo witwa mushuti wanjye Kazungu yagiye kuri radimwa avuga ibintu bikomeye baramwirukana n'ubu bigiye kugaruka urumva ibyo rero niho umupira wacu uri guhanura se nabibwirangiye kandi mbabwira ko ariko byatangiye ariko mutangaza wowe ntabwo uri ibyo byose turabyemera ko byabayeho niba wenda hari n'abashobora kuba batishimiye wenda reka tuvuge chairman kandi bo muri APR reka nemere ko wenda babaho ariko se wemera ko hari n'abaje muri APR nyine baje kuri ubwo buyobozi bw'iki gihe nabo bashobora kuba bavangavanga cyangwa se bashobora no kuba babimbarutse yo ibintu byabo biri gukorerwa muri APR bisohoka bikajya ahagaragara mu buryo bwihuse ntabwo ariko mbibona APR yapfuye mbere yaho oya ariko noneho byarahuhutse ntabwo ari uguhuka ahubwo mutanaza ikosa ntirikosorwe irindi byaba kera byigeze kubaho ubu birahari umuti wabo suka APR yabanza gukuramo abo bantu bateje ibibazo umuti ni ukubanza bakabanza bakareba inguni zacu zifunze neza
Oya biragaragara ko zidafunze. Biragaragara ko zidafunze kuko arabayije mu Rwanda. Ibyayo byose bijya hanze. Uko rewo nidasa rakubwira ati ibyo byabasokaga bakanywa n'ikipe y'igihugu bibaho. Yego. Oya naho bitaba nta. None se ubwo abantu bagenda. Ibyo by'ibiryo kurya ishyoronge haba y'ibiryo. Kuryayo kuryayo si gitangaza. Nta n'ubwo ari ubwa mbere benshi bajya bajyagayo na ishyoronge ni hoteli. Ishyoronge ni hoteli. Gusohoka ni ikipe tujya dusereza ngo zagiye zirarya. Kuba ikipe yasohoka ntibivuze ko umuyobozi atagenda ngo yicare muri hoteli amwe. Oya nta gitangaza. Ibyo nta gitangaza cyangwa ngo ni ibisanzwe iyo umuntu cyangwa akundi kintu cyangwa agomba kukimubuza gukwera ahubwo ikibazo kikagira kiti abo bantu bamenya ko cyangwa se basohora ko umuntu yanywaga sabu ba wijyaniye nubwo mubyitira ko wenda byaturuka ahandi ntabwo ari byo mutangazaje nawe uri guhishira igihe ndi umuyobozi nakwikiza abo bantu batumye ibyo bintu bijya hanze kuko ibyo byose byo wagiye kuri reportinga niba uri umunyamakuru nakujyanye kuvuga uti mbwira Lamine Ba ni muzima mbwira Ramsey ameze ati uvuga uti Apele yakinnye yakinnye defanda yagenze gutya na gutya kujya we kubwira abantu hano twigeze tukubaza ngo wari iki muri Tanzania turakubaza tuti Apele yakinnye iki urumva rero wowe iyo ugiye kuri radiyo ukajya mu by'amarozi ukajya mu aho wicara mu mariga rubwira abantu uti kanaka aranywa wowe umuyobozi reba abo bantu wizane si bo bari gushyira hanze ibyo bintu icyo nanjye nicyo ndi kwibaza ikintu cyabaye shize umuntu witwa Leonidas twarakoranaga umwaka ushize APR Football Club itsindwa umunyamakinnyi akavuga ati ntaho bataniye n'abandi baguzwe sibyo nubundi urabyibuka umuntu wabivuze ntaho bataniye n'abandi baguzwe ntaho bataniye abo bantu badusimbuye ntacyo bayagejeje ikipe urabyibuka ikipe yitwa Pyramide imbere Rayon Sports batsinda Rayon Sports itsinda APR bitatu kubusa kuri Super Coupe eh sinavuze byinshi nka koma nkabwira nimutangire ibi nibi uyu munsi nshaka kuvuga umuntu rwose mumbabarire ahubwo niko ko ufite habwo yewe rwose n'umunyamakuru wese urimo kugenda akajya kumvuga kuri radio rwose nta muntu navuze izina mumbabarire uwo dufitanye ubushuti tugumane ubushuti niwe dufitanye ubwanzi tugumane ubwanzi nta kibazo sibyo ibya APR ariko se mumbabarire urumva none ngiye rekanje nijya kubyara kanca amazimwe oya bireke buriya bireke oya amazimwe ngiye kuvuga mbanze ubyumve none nuzana ibindi bintu by'amazina mumbabarira nta mazina ngiye kuvuga ubundi point entre abanyamakuru bavuye mu makipe nicyo cyonyine cyo bigutwaye iki icyo ari cyo kigutwaye ntacyo gitwaye abanyamakuru bavuye mu makipe nkavugereka mvuga ijambo rimwe gusa abanyamakuru bavuye mu makipe tugakora umwuga nk'abanyamakuru tutawukoreye amakipe izi radio nazo ziduhembera iki niba twirirwa tuvuga ikipe aho kugira ngo tuvuge amakuru y'imikino ahubwo tukajya gutaka ikipe imwe cyangwa tugataka abayobozi bamwe tutarebye ubwo umukoro uhaye abayobozi b'itangazamakuru nabo mbahaye umukoro ni gute umunyamakuru yiyata yizirika ku ikipe akayiyata umunyamakuru yabaye umutaramakuru ikipe ikipe ikaza gutanga amakuru ikiganiro ku iradiyo yawe isingizwa ndetse iyo kipe kandi tishyuye iradiyo ahubwo yishyuye umunyamakuru cyo nicyo abanyamakuru twavuye mu makipe twavuye mu makipe ubwo nanjye reka nishyire wenda nanjye ubwo wasanga ibyo uvuga nibyo byakabaye bibi abanyamakuru tugakorera abanyarwanda tukareba inyungu za rubanda tukababwira ibyiza byabaye mu mukino sibyo byacu tukanenga ibyabaye tukareka kujya kwiyatasha mu makipe ibyo byica byinshi rwose waba ushaka kwizirika ku ikipe bikamenyekana ukaba umukozi ukajya gusaba akazi ukava mu mwuga ukamera nka Ngabo Robin tukajya tuguhamagara tukuzuza amakuru uri kubura umunyamakuru ukifashisha iturufu yawe ya mikoro ugasenya ukajya gusingiza cyangwa se ugasenya ibyo udashaka bitajyanye n'ikintu umutima n'amarangamutima yawe ukaza kubisenya cyangwa ukabisingiza ugasanga iradiyo yabaye igikoresho cyo gusenya ikipe cyangwa cyo gusenya umuntu cyangwa se cyo gusingiza ikipe cyangwa se cyo gusingiza umuntu bitewe n'inyungu uwo munyamakuru runaka afiteho kandi ugasanga nawe kandi ugasanga ko hari n'abayobozi b'ibitangazamakuru babishyigikiye nabo nyine baranengwa ko hari iradiyo usanga yose yarafashwe n'ikipe nabyo buriya reka tuvuge nk'urugero ngiye mvuga mu izina nk'ubu urugero wari uvuze Ngabo nk'ubu iyo n'abafatanyabikorwa bayo bishyura kiriya kiganiro barakishyura ibyo ndabyumva kikavuga amakuru ya Rayon Sports ibyo ngibyo byakorwa ariko kuba ikiganiro cyitwa Isibo Sport ni urugero kikaba APR Sport
cyarinjiriwe urumva cyangwa se kikaba Colonel Richard Karasira akaba ariwe nibandaho ikiganiro kigashira amasaha gatatu cyangwa se ukicara utaka Jean Fidel cyangwa mutaka cyangwa se Musebye cyangwa se nkataka Jean Fidel cyangwa se Musebye mu kiganiro Isibo Sport bigafata amasaha abiri ibyo ngibyo ntabwo bikwiriye ni nabyo bikwiriye guca ibi bintu abanyamakuru kwiyatasha ku makipe oya no kwiyakira no kwiyakira ubuyobozi ni buhinduka abayobozi b'amakipe mutangazaje ibyo bintu babivuga makuru tachi ku mwuga witangaza makuru nge rero nkavuga nti abayobozi b'amakipe bo kubivanamo biragoye umuntu yabwo pampe kandi abayobozi b'abanyamakuru abayobozi b'amakipe aribo batanga ayo mafaranga rero nita kubayobozi b'amakipe byo biragoye ariko kubayobozi b'ibitangaza makuru bo babishatse ibi byose babikuraho bira rero ndasi mu buzima bwawe ni umunyamakuru Faustin nubwo ndacyakomeza nimwe ku gitangaza makuru cyafata ishyaka kandi umunyamakuru akaza akajya ahora avuga ibigwi by'ishyaka runaka cyangwa se se yarenda risengeye yakabaye ari arebera impande zose z'abantu bose bari mu mashyaka yose ari aho ngaho mu gihe byemewe n'amategeko ibyo rero ndasi bigakuraho icyitwa abantu bashobora kuzapfa icyitwa abanyamakuru bigize nk'abapampe urumva bashaka guhora inyuma y'ubuyobozi uryongora urumva uhamagara oya wenda bihoremo ariko wibizana kuri mikoro nabyo cyo umuntu yaba n'ijuti yawe wa mugani wawe bihoremo nuko nawe n'ijuti yawe Leonidas ariko ibyo twavuganye n'ibyacu naga ari bya mikoro bihoremo wenda uje no mu bafana ba Peri wisiga marangi unabasingiza ariko nugera kuri mikoro ukora akazi kawe umunyamwe abantu bikumva ko wagiye ko kukagenduka mu mwaperi bikagaragara shyiramo nawe akanyamwuga niba akanyamwuga nyine ugosora imvugo yawe aho ngaho rero niho ibiki muze ngo wibasire ikipe cyangwa se uyitake inibidari wandike n'itaravuka ikipe guza umukinyi karaha butaka nyamara nta kigenda reka fosi nyara ari amakosa twakoze kandi nawe wigeze kuri kora byo mose mvugira kuri ngo njye fosi nyongo mvuye muri mukura ngo ndagiye muri sport oya fosi nyongo unyemerere ntabwo ari wowe wenyine ukajya kumva umunyamakuru ariko ngo njyewe shango njyewe epr ku mutima cya ariko rero ni dasi ushobora kuvuga ibyo by'ikipe undi kuri ariko ku kazi ujye gusebya ikipe runaka undi kuri mikoro ngo njyewe kiyovu sha kiyovu se cyangwa iyo uri ku iradiyo ya kiyovu abaturage bari mu kumva baragoye uri ku iradiyo ya polisi uri ku iradiyo ya peri ibyo ngibyo rero byarangira nta banyamakuru ugira ariko niyo ugiye kumva niyo mpamvu ugenda mutangazaje birazwi ko ntabwo byakakwiriye wari waza hano ngo usebyereyo siko bimeze ariko no kuza gato ntabwo araza ngo asebyereyo ariko Faustin no kuza ngo avuge ati njye ndapfe abantu bambonamo nabi hari igihe usesengura ibya Rio wabisesengura atapapa kiriya kintu kiratwanga turabizi kiranatwanga biriya bintu urabishyigikira ariko mu bibi niba ugiye kuba umusifuzi ko utajya kara kuri umwaperi cyangwa rero aka kazi kacu ugomba kuba neti ugomba kuba iri jisho rya rubanda urumva ibyo muri iki gihe turimo byararanye rero noneho Faustin iyo ntuza sitade ya Trump icyo gihe wakwisanga nta munyamakuru ugira ndakubwiza ukuri kubera gushaka umva nk'urugero Gary Neville yicaye hariya ntubizi ngo ni maniyo oya uriya uriya n'umusesenguzi uriya n'umusesenguzi niho tubitandukanye nyine niho abantu basiye bari kwitangaza amakuru kajya mutangaza uwo muntu ni mumuza ko azi we w'umunyamwuga ntukorere ikipe ngo nuko yakwishyuye niyo mpamvu ugende pwese cyane ku bayobozi b'amakipe reka dufate urugero nk'ubu ngiye mbona akazi muri Rayon Sport ariko ni gake amezi n'atatu yashize ntaraganira na Jean Fidel oya kariya kazi sinzi hano ngo nake Jean Fidel nibyo atakoze hari ibintu uri kwitiranya uri kwitiranya akazi hita Imana yakoze na Guse kuri APR na Azamu ukakwitiranya n'akazi k'ubunyamakuru akora kuri nawe ushobora kujya kwa Musinga kwa APR ni akazi karangira ukagakora ugahembwa mu murimo wawe wahembwa urumva bitandukanye n'ibyo uzakora ku iradiyo cyangwa se n'amakuru yawe niba umuntu ubwira ngo namenye ngo namenye ni umukozi isuku ashinzwe kuba mureyo sibyo namenye nashinzwe kuba mureyo niba akora Rayon Sport yaba fan APR yarayikuriye akazi n'akazi iyo tuvuganye natekereza ko na rubanda rubyumva
ntabwo uzavuga ngo Batista ngo niyaje gutoza Apele ngo numuriyo kutisakaza GM na rubanda rurabyo buryo byo kuvuga cejo uzatatira hangaha umwe abantu bano barataka Thierry urumva kwako ariko Thierry burasumureyo ra kandi kandi yagiye mu kazi nahura niyo rero yahitsinda yahitsinda ariko Fontini uragigikiye ngo nge kuri mikoro ngo yangwa ngo Kiyovu yacu sha ngo Kiyovu yacu ngo Kiyovu yacu ariko ariko ibyo uvuga ukumva nubundi kipe yawe arayimenye abimenye ariko utabidekara nayimenye utabidekaraye ahubwo jewe namagana nuwo muyobozi w'ikipe wishyura umunyamakuru ati igende umvuge ibi nibi we nge ndama bose bamagana urumva umunyamakuru wese yanzwe cyarushwe Erega ni nkana ruswa nabyo ni nk'ibyo. Eh, afatiwe munyamakuru avatwa aha. Naga afatwa na ruswa rega. Naraze wabeyeta kugwe kari juti. Akugwe kari juti. Hari amafaranga baguzanyije. Ariko nawe banzurebe ibyo ncagura nabyo. Nibyo agiye kuvuga birahura. Oya nabayobozi b'ibitangaza makuru byacu. Namwe ni murebe kuki. Bakishe mitorosha. Kuki mwemera ko habaho Kiyovu time, Apel time kandi Kiyovu itabishyuye kandi Apel itabishyuye, Rayon itabishyuye, Mukura time kandi Mukura itabishyuye. Ikiba kigendeye ku radio yawe ubundi byakabaye ari ugutanga amakuru birahuye ko ahubwo iradio yawe ikabira radio y'ibisingizo cyangwa zikabira radio no muti ureba impande zose yatwiye ko radio yawe izikanye ku bwa basambaye icyari uvuga utuye umunyamakuru wanjye ko yafashe uruhande ari kuvuga ikipe neza yingi ayivuga nabi urabiterwa niki urabiterwa niki tisha mitorosha hanyuma umunyamakuru wawe aguhe akwereka ibimenyetso bikwereka ko uburyo ari kwivugamo atari ubwa nabi cyangwa se uburyo ari kwivugamo atari ari gukosora ibitagenda cyangwa se akabavuga ibihari byiza byuki ubu ni ngende ndi nk'umuyobozi w'igitangaza makuru nk'ubangiza umuyobozi w'igitangaza makuru kanzimukiriza umuntu akidoga ati ndi umwaperi irete rimwirukana mu gitondo cyo ditana n'ubwo batwirukana umunyamakuru akambira ngo nge ndi umureyo akambwira ngo akavuga ku radio yanjye nkamwumva ari kuvuga ngo ndi umureyo iriti byari wimwirukana mu gitondo ikipe yacu bayibye ngo ikipe yacu bayibye ibari wimwirukana mu gitondo uriya musifuzi aratwanga uriya musifuzi ibari wimwirukana mu gitondo niko nge nakundi rwose ubwo rero twa tubikomoje kuri iyo epera n'abashinzwe kubungabunga etike zacu nibabigerageze rero ndazi kuko hari ibyo tuvuga muri siporo byarenze kuzica bamwe mu ngo z'abantu bigasenyera bamwe niba bigeze no mu biryo ibiryo ate gusa akubwiye ngo biragenda bize biguruke urumva bigeraho bakubwira ngo ngo abantu ngo bagiye mu ndege batwara aba urumva bigeraho bikururuke bugati umuntu yaricanye na runaka bakora ibi ugasanga n'indege itumye n'abanyamakuru bakorana ubwabo bashwana hari uwigeze gukorana mubazi cyane nk'ubu ngubu kwavuze ngo bakwimye ibiryo ubu umugore wawe koko yabyumvise ate ubu umugore wawe yakumvise ate yumva urwandiko uri kuvuga ko bakwimye ibiryo uri kuripotinga uvuga ko bakwimye ibiryo koko nk'umuntu w'umugabo bana baravuga ati pa nawe watwimye bakwimye ibiryo nawe watwimye umugati ubu twari dufite minisitiri wari warwanye n'ibintu byinshi nawe araje agiye guhura n'uyu muriro iyi ferwafa nayo iriho nayo niyitegura umuriro urava muri Apel ujyaho njye ndimo ndabahanurira mwese mbibabwira urava muri Apel ujya muri minisiteri ujya muri ferwafa ibi by'ibiryo se oye ibintu byose by'umupira by'amakavuye ku mupira bivuga ngo bijye kuri Jimmy Mulisa amakubatsi byose batubwire tape banza muhanuzi Apel irabisohoka mite Apel iraje igomba gufunga inguni zayo ikamenya abagomba gusohoka n'abavugana nabo abanyamakuru se byose nibyo n'abashyira ku ruhande n'abashyira ku ruhande ubwa biriga ingamba zayo sibyo ukigomba kubifunga nimara kubifunga n'ababitambo byabo wenda bagende cyangwa se bigende bishyiramo wenda kuko umuhanuzi watubwiye kuri nyine gende bikubwira urumva harimo bashobora kuzabigenderamo urumva nibyo birangire bivaho ngaho bitatire ministeri urumva ministeri se nayo ifite abanyamakuru nyine oya ntago ibafite ariko niho bizahita bijya kubera metode ministeri ministeri wari uhari yari yarafunze inguni ministeri yari yarabiringa yari yarafunze inguni ariko igiye kongera gusubira muri febrese urumva nayo sigira ubanza utubwire dusobanurire ministeri bigiye kwijyamo gute nyine ikivuye ahandi gisesekara n'ahandi nyine kirajyayo gite nyine kirajyayo bitewe na PS zo kujyaho n'abakozi baza gushyirwaho n'amavubi ubwayo abari mu mavubi bafitanye ikibazo n'iyo sisiteme ishakwa urumva amaye iyo sisiteme ishakwa igiye gushyirwaho izahita ijya gukora umurongo mwiza se n'abatekinisiye Ministre wa siporo ugiye mimoza yari yarafunze icyo bita inguni zose zerekeye n'ibyitwa siporo kongera kuyiriramo urumva
ntibayiriramo se nyine bayiriragamo ariko rero ndabatagaragara wari ukiyumva inkuru rirwana n'undi ngo barwana ibi nibi nibi urumva eh ibi byose APR rero ni uko itafunze nguni abantu bari kuyiriramo anyine ubwo banyine bari kuyifungura zafunguruwe urumva eh ubwo bizamuke urumva bijye kuri connection ya ministeri bive muri ministeri bijye muri ferwafa kuko ni nka kombine na ministeri urumva yego iyo nduru igiye kuba wabonye icitwa ikirukanye Jire Kalisi reka ibyo uvuga tubitegereze ndumva ari ikintu kinini kiza kijye muri reyo kikubeyo naho kandi wewe ubwo buhanoze gana nubwo gukanga none umarate nk'ubu buhanoze ahantu nawe turimanganyirije umeze nko wamuhanuze wa rapide a bekiri sante de taille windimi abanyamakuru mucogagurane mwicane denim basabe babazi uwo nzanye ubwo muri reyo impamvu ari kukijyanamo ni kwa kwezi kwa cumi kwa mato siyo ministeri bisa kugaruka bigajyana bigakuba muri ministeri gusa icyo twifuza nuko bitaba icyo twifuza nuko nyine wowe nakubwiye ngo intambara yaratangiye ku banyamahanga hari imbaraga zikomeye ziri kubisaba ariko twe twarebagaho intambara intambara nyine ahereye muri APR yenda kuragira none se mu itangazo muri APR irakemuka iti nyine ubwo nagenda yiga ingamba zayo abashinzwe kubenya kurebera ubuyobozi bwa APR football club njya nk'inama nk'ebyiri ntayo njya nona uzahijya mumbabarire ntayo njya nona nta kintu cya APR uboka kanya nshaka kuvusubirazanya n'umuntu APR nibanze mwicare murebe ibi bitero biraturukanye ariko witinya kubera ko wenda ngo warwaye gute kuby'inyama oya gusebanya n'ibijya bibura ariko ntabwo byatumutse atanga inama umwe yavuze gute undi aragira avuze ati na Deni atanu yamanukanye n'umurozi ngo wa Simba urumva undi azahendura avuze ati we na wakase ibi n'ibi wakase agaruka mu matwi arengana urumva ariko rero Faustine uyu muntu aranakomeye mutangaza agiye ahuye n'ibitero byinshi ibitero byose nakubwiye ngo ibyo ni ibintu manzi intambara yabyo naho bituruka kandi